murambashishikariza kwishima kuko niyo ntego. Ubuzima ni ibyishimo, ntago ari agahinda n'imibabaro. Aha rero noneho nabazaniye amategeko icumi y'ibyishimo yasangiza abandi tu. Ubuzima buraryoha. Itegeko rya mbere, urajya usaba ibyishimo by'Imana uko bukeye. Itegeko rya kabiri, urajya utuza kandi useke niyo haba hari ikikubangamiye. Itegeko rya gatatu, mu mutima wawe uzahore wibwira uti Imana inkunda turi kumwe. Uzajya uhora wishimye pe. Itegeko rya kane, igihe cyose ujye wihatira kubona uruhande rwiza ku bandi. Ugiye kureba uburyo ibintu bibi bituma nawe ujya mu bibi. Itegeko rya gatanu, ntuzatume na rimwe agahinda kakwigarurira, bityo nikaza uzakarwanye wivuye inyuma. Itegeko rya gatandatu, uzirinde kuganya no kunegurana kuko bizambya umutima. Itegeko rya karindwi, uzajya ukorana umurimo wawe umutima wuzuye ibyishimo. Itegeko rya munani, ujye wakirana abashyitsi cyangwa se abagusura umutima mwiza. Kabone niyo ntacyo ufite ubazimanira, jya ubaganiriza mu bwiyubahe kuko ijambo ryiza ari mugenzi w'Imana kandi rikavura nk'ikinini. Itegeko rya cyenda, ujye uhoza abababaye nta kwirebaho kuko hari abababaye kukurusha. Itegeko rya cumi rero, ujye wihatira kubiba urukundo kuko amaherezo uzasarura nta shiti. Aya rero ni amategeko icumi y'ibyishimo. Nababwiye ko icyo tugamije nta kindi ni uko abantu babaho bishimye, nta guhora mu gahinda. Niyo waba umerewe nabi, urwaye, ukennye, ugize ute, ariko byibura baho ufite n'umutima wishimye. Nsabimana Evode, ndabakunda. Icyo ngusaba ni kimwe, izi nkuru tuba tubagezaho, utu tuntu twuye tuba tubagezaho, ntukajye utwihererana, ujye utuha n'abandi, unabadusabire kandi nabo baduhe n'abandi, bityo bityo kugeza igihe tuzagukira tukaba umuryango mugari. Notif Rwanda Online, intego yayo ni ukugira ngo abantu bajye babaho bishimye, atari ukubarangaza, ahubwo ari ukwiga uburyo buzima bwiza bwo kubaho, ukabaho nta maganya, ukabaho nta gahinda. Kandi bitavuze ko utunze ibya mirenge cyangwa se ufite ibigushimishije byinshi cyane, oya. Ubuzima bwawe uko uriho kose ushobora kubamo wishimye. Ndabakunda cyane kandi cyane. Dufite subscribe bazi bakeya, uri mu 2,630. Nabisabiye ko ukwezi kwarangira rwose bitatu tubyujuje iyo ntego twayifatanyije. Inyunganizi izerekanirwe 8,621,916. 0,7,8,621,916. Watwunganira, wagira inkuru duha, watugira inama ku buryo umwe cyangwa ubundi, yewe wadutera n'inkunga niyo yaba iya kashi, turayifata kugira ngo twiyubake, twubake ikigo gikomeye kizakibagezaho ibintu byinshi. Turabashakashakira, turabasomera, tuyubagezaho kabisa. Ubuzima bwiza ni ubuzima bufite ibyishimo, kandi ibyishimo byo ntabwo ari amafaranga gusa. Ciao.